Noneho ko mbona iyi senta nta kiri buvemo ra, kereka wenda nk'uwo nabona yampa desa kabisa. Ndi kubona n'inzara yabayeyo pe. Kambe ntegereje, ariko wenda hari igihe araza. Yampaye. Uyu munsi ibintu bimeze nabi ra. Umugore yanze, umugore yandaburanye, ibintu byabaye danger. Wajya kureba uwo nipevera ikinini nariye nabyo bimeze nabi. Uziko bikaze. Reka njye kureba hariya hepfo za ndangamirwa, ntabwo mbura uwanyiza uyu musonga. Uyu musonga umeze nabi, ndakaswi kabanda kimeze nabi ra. Iki kinini ntakinywe. Abagore b'iyi minsi nabo mu kinini nzi ngo madamu agiye kubinkorera narangiza amemukire. Ziriya ndangamirwa sha, ndamva namukubita arindwi, namukubita turuwasa sha. Icyo nzi cyo nanjye ndihimura, kanze ngende nihimure. Iyi seta ariko ntabwo igikaze pe. Ubuse nta n'abantu bakigura, reka da. Amafaranga ahari yarabuze da. Ariko wenda reka mbe nihanganye, ubu iminota 10 ntegereje ko ari myinshi. Ubu ni ukuburara pe. Wanjye nawe namubuze pe. Mba nizere ko agiye kugura, ariko natanagura ndamufata no ku ngufi ye, ariko agure. Noneho iki si kiranyicara? Yampaye. Yewe, nibyo nigize. Noneho simukira kabisa. Nawe uri umukiriya? Cyane rwose. Reka da. Nawe uri indangamirwa cyane, ndi kubona ari sawa. Yego. Rwose. Ubu se ufite amafaranga? Amafaranga ndayafite, ibintu nta kibazo rwose. Reka da. Eee. Ahubwo se twakwihuse, kumerewe nabi? Ndumva aho ngaho ari sawa. Amafaranga buriya iyo uyafite byose birihuta. Nangahe se? Nka bitanu byonyine. Bitanu byose? Yego. Ko nari mfitemo igitanu, sinaraye nyweye akagwa ganshiranye igitanu, ariko kugira ko nta mafaranga atabara. Kubera ko buriya Yego muzehe, yego muzehe. Nawe waje kwiseta? Yego muzehe, abasaza barakomeza bakamanuka bakajya. Oya, oya, naje kugura indangamirwa. Oya, aha nta bivuzo bihaba muzehe. Oya, aho bagenewe. Muzehe, aha nta bivuzo bihaba muzehe, abasaza bari ku Bakoze hamwe abana banywa ibivuzo, reka reka reka, abasaza ntabwo banywa ibivuzo. Oya muzehe, nawe urabo twebwe tukiri batoya tuba turi kumwe n'aba bana muzehe. Ngoze asha ni keza sha. Ave muzehe, wowe urakuze muzehe, wowe urakuze. Ariko Uzi dede ko ari umwana wawe muzehe. Reka nkubwire wa mugabo. Reba iminwa iri gutekera abasaza b'iyi minsi. Reka nkubwire wa musore, sibyo? Iminwa iri gutikura. Utandeba gute, ntahita nzana amahaka ubusore. Aha, wamera neza udahirima muzehe, ukaba urandusha bakaba baraza, uragira ngo bazane ingobyi aka kanya. Ureba nk'ubwo kuntu uri gususumira. Noneho ibaze. Ukomeza umanuke. Urareba natanywa amata natari agasore. Jya kwa Dafroza ngo hari yakagwa. Bamagagwa. Kwa Dafroza ngo hari yakagwa muzehe. Oya sha, nanjye nje kureba ibyo ari byo. Aya da muzehe, abasaza b'iyi Nanjye minsi. kugura akarangami. Abasaza b'iyi. Oya da. Oya sha. Muzehe. Neze umukobwa uri keza sha. Nawe uswemerara. Oya neze, oya, ibyo ni ibisanzwe. Ndamaye nkarenge, abasaza b'iyi minsi bisakumirora. Mana we. Muzehe, abasaza b'iyi minsi namwe mugira irari. Ahagaze buratega nkubwire neza, ari utagira nawe utagira, twese tuba tubishaka. Akanakumira Imana y'u Rwanda. Ibi bintu ndabivuga Ntabwo hehe? wikumirwa de. Babaye, babaye, babaye. Wikumirwa ahubwo, umva niko mukobwa uri kugurisha. Yego. Me ubwo ha, kabisa ubwo mbe ibintu bibaye fresh. Nangahe? Ni bitanu byonyine. 5? Yego. Kuri guhenda. Oya, ni bitanu byonyine. Ndagukubita 1000 wawe. Oya. Ubwo se 1000 muri iki gihe wakimaze iki? Aze icya mbere si uko ndagukubita ibyishimo nanjye, ndagukubita ibyishimo nawe wishimye. Oya, niba atari bitanu byonyine. Oya, ariko se ntanakugira n'umugore wa kabiri, agakecuru nakirukana de ingosha, ahubwo se birasaba iki? Abasaza b'iyi minsi, umusaza ntwari cyane, data we. Urimo satani. Umusaza ntwari cyane nka kiriya, ariko abasaza b'iyi minsi bibonyemo ikira. Yego, umwaku ngira umwaku w'umugore, mana yanjye, ngira umwaku w'umugore yange. Ninjya no kugura indaya byange, si ibintu bizagenda bitera. Ibi bintu naho ndabivuga. Yawe ndagatoya k'iki gitondo. Yo nsandaguza kugenda witotomba gutya bimeze bite? Byihorere. Nureba ukuntu byagenze re. Ibintu uri kubona gutya. Ndi kubona rwagize. Ari umugore yanze. N'indangamigwi iranze neza neza, igisaza kinwari cyanashaka. Kuhuye n'umwaku. Umusonga mfite. None uyu mwaku waye amasaha urakizwa n'iki? Negereza amakorovate mu mibyizi wenda ubwo wenda weho ibisaza biri hano hanze wenda ngo ubwo wabitwara cyane. None se n'umwaku kuyibara. Ngaho mbwira. Kugira ngo umugore anyime n'indangamigwi nyime neza kinwaye cyane hariya hirya. Umva aya makorovate ntago bino byana biri kuyareba, aho biri kureba ku ifaranga ku bisaza bisazanye ifaranga sha. Byihorere ubu mujinya mfite. Ndi kumva nimba ndasoka inka, nimba ndasoka iki, ubu nanjye byanyobeye. Umva re, uwo mwaka kutabaho, ariko nanjye byambayeho mw'iyi minsi. Uzi ibintu biherutse kumbaho ubwo jya kugura indangamirwa muri wa murombero hara hepfo. Naragiye ngura indangamirwa ya danje, mora n'igisaza sha kiba kirayihitanye. Umbwire ngo tuzabaho ute. Ibisaza by'iyi minsi sinzi uko tuzabitwara pe. Ukandangira rero mwana aho hantu hari ibyana, kuko ubu tuvugana nari ngiye gushaka ihene cyangwa se ingurube muri ibyo ngibyo. Kuko ubu ngubu utamfashije hagati aho ngaho ari ihene ari ingurube umva hapfamo kimwe, kuko do nureba ibintu bimeze nabi. Reba iki kintu cyose nyikiye, nagiye nyikikiye kuva kare na n'ubu ngubu ndacyagikikiye. Tugende rero ujye kunyereka. Ntacyo nari kugufasha ariko kubera zapanze cyane uyu munsi ngiye kugufasha ibintu. Hari ahantu nzi hari indangamirwa ziba zimeze bye ku buryo ushatse ugura na 5 kuko ngiye ngura 2 nkajya kubipakira. Rero noneho tugende njye kukwereka izo ndangamirwa ku buryo urahita ugura ugahitana nka 2. Twagiye wa muginga wandi hafi kwipfira. Tugende. Agahumbi ndakagukubita nuko. Ako burategana nakubwiye n'ikindi gihe. Buriya nuramuka ugiye uraza kenshi nagaka nzakazi. Yewe numva zakazi nagaka nzakazi tura. Iwacu nta muntu wigeze yiyahuye, iwanyu bariyahuye se? Bande yitwa ushobora kutwibutsaho gatoya cyane cyane filozofi twaganiyeho turashize none.